Namahoro y'Imana yongere kubana namwe rero nongeye kwizera ko aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'isi mukomeje kuhubuka neza no kugira umugisha mu byo mukora byose rero reka uze kunyemerera rero nongere ngwikaze mu mwanya w'amakuru abagizwe rero nk'uko mubimenyereye tugenda tubageza amakuru menshi anyuranye bakomeza kugenda kuvugwa mu bitangaza amakuru binyuranye ibyandikira mu Rwanda ndetse no hanze yarwo tukareberamo amakuru menshi anyuranye rero bakomeza kugenda kuvugwa cyane ko muri iki gihe guys bari amakuru menshi anyuranye rero bakomeza kugenda turuka mu bintu byinshi binyuranye cyane ku isi komeza kugenda navuga ko niba ari ukugana ku musozo ubusanga ari amakuru menshi anyuranye cyane aho intambara n'ibindi binyikorwa binyuranye n'ubundi bihumanya cyangwa se byangiza ikiremwa muntu cyangwa se bidushyiraho iherezo ubusanga ibyo bikorwa bikomeza kugenda byiyongera umusubirizo umunsi ku wundi nubwo hakomeza kugaragaramo ukuboko kw'abantu bakomeye cyangwa se kw'ibihugu by'ibihangage ariko ukabona ko nyine anahagarura rihari ni nk'urwo rwego rero niyo mpamvu rero ikintu cya mbere abari amakuru tukabageza amakuru mamo abanyuranye tukagenda tureba byinshi bikomeye biba byagiye gukomeza kugenda bivugwa nk'ubu turaza kuyerebera mu makuru rero avugwa ni wacu Rwanda zo kuvuga ko perezida w'igihugu cy'u Rwanda yakoze impinduka zikomeye cyane aho madame Jeannette Kagame nawe hari ibyo yaje kuba agaragaramo ndetse navuga ko ari imwe mu bintu abantu menshi batari bazi niko navuga rero hari n'andi makuru menshi atugera no ruhanga ku byerekeye n'uburyo perezida Kagame batubwira ko yashyizeho minisitiri mushya w'ibikorwa remezo asimbuye nde rero rekanze ngubwire gatoya mu kanya gato yagashize nibwo atuba turi gukurikirana irahira rye aho perezida Kagame yakiraga indahiro y'uyu mugabo agato kandi azukubwira uburyo perezida Paul Kagame yaje kushyirwa ku rutonde rw'abazitabiri inama ikomeye ya G77 izabera i Havana muri Cuba reka mbere kuri iyi nkuru rero baratubwira ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga yatangaje ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda perezida Paul Kagame agiye kwitabira inama ikomeye ya G72 izabera i Havana muri Cuba G77 n'itsinda ry'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere byo muri Aziya Afurika na Amerika yo hagati ndetse na Amerika y'epfo ryashinzwe kuwa 15 kamina muri 64 kuva icyo gihe rikaba ryarungutse ubu rikaba rigeze ku banyamuryango basaga 1.4% u Rwanda mu 2017 bya mbere byatangiye uyu muryango nk'uko bitangazwa kuva kera hose igihugu cy'u Rwanda akinjiye muri ibi ngibi ndetse ubona ko byagiye binarufasha mu bintu byinshi bigiye binyuranye nk'uko biba bikomeza kugera bigaragara ko ibi bikorwa byinshi u Rwanda rugenda rujyamo ruba rwabanje gusuzuma neza rukabona ko harimo inyungu nyinshi zigiye zitandukanye hano batubwira ko urubuga rwa G77 rugaragaza ubushinwa nk'umunyamuryango ariko guverinoma ivuga ko irishyigikiye G77 ariko itabarwamo gusa icyemezo ko nabwo G77 ntabwo ibarirwamo kuba hahubumbiyemo ibyemezo bifatirwa ibihugu gusa bemeza ko ari G77 ukomeza umubano mwiza w'ubufatanye n'uyu muryango n'ibihugu bibumbiyemo n'ikizwi nka G77 plus China ihuriro rya G77 rigamije guteza imbere inyungu rusange z'ubukungu z'abanyamuryango no kongera ubushobozi buhuriyeho by'umwihariko binyuze mu mishyikirano cyangwa kugira ngo hashakwe iburyo hatangwe ijambo mu miryango y'abibumbye iyi nama izitabirwa n'abakuru ibihugu birimo na perezida wa Brazil ndetse uzwi ku izina rya RussiaNCIO Lula da Silva rero wa Argentine nawe azaba arimo witwa Roberto Fernandez wa Colombia witwa Gustavo Petro wa Iraq witwa Abdelatif Rashid wa Palestine witwa Mahmoud Abbas wa Angolo Jai Rulenko wo mu Burundi Evariste Ndayishimiye n'uwa Hongeriya witwa Siomalan n'abandi benshi banyuranye rero Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Cuba Bruno Rodriguez aherutse gutangaza amakuru ko inama ari ngombwa mu gihe ibibazo by'inzego nyinshi ku isi hari ibibazo byinshi binyuranye mu nzego nyinshi zigeze zinyuranye ku isi rero ko uyu muryango ukwiye nawo kuba wakicara kugira ngo abashe kubaha inama barebe byinshi bitandukanye ku byerekeye n'uburyo nawo uyu muryango wakomeza gukora muri si ugashaka uburyo wakomeza kugenda wiyubaka mu buryo bunyuranye mu rwego rwo kugabanya n'ibibazo ndetse n'ibyo byose bikomeje kugenda byugarije isi yavuze ko iyi nama izaba mu gihe ibihugu bikiri mu nzira y'iterambere bikishakisha uburyo bwo gukemura ibibazo ku rwego rw'umutekano n'urw'inyurabwenge n'ibindi byisumbuyeho kuri iyo ngingo rero Perezida Kagame
akaba ari umwe mu bashyitsi, navuga ko ari umwe mu bashyitsi bakuru bazitabira rero kiriya gikorwa kizabera hariya rero muri Kiba, rero aho yamaje kuba yasohoka ku rutonde rwa bamwe mu bayobozi bakomeye cyangwa se rwa bamwe mu bantu bagomba kuzaba bari muri iriya nama, by'umwihariko ku byerekeye nyine n'ibi byose yabinyanya bikomeza kugenda bigarukaho bigatangazwa. Mvuye aho hakurya gato nkagaruka hakuno ino i Rwanda, rero mu bivugo n'ubundi naho zongera ko perezida w'igihugu cy'u Rwanda yakoze impinduka zikomeye ndetse akaza kuba yakora ibyasimbuye ibyatunguye bamwe mu bagiye batandukanye. Baratubwira ko perezida Kagame yashyizeho ministeri mushya w'ibikorwa remezo. Uyu nguyu ni uwitwa Romeo Dr. Yitwa Jimmy Gasore asimbuye uwitwa Dr. Sabimana Ernest Ngirango yarazwi cyane. Itangazo ry'aya makuru rero ryasohotse ku mugoroba kuri uyu munsi rikaba ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngiri ne mu izina rya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ni Dr. Jimmy Gasore yabaye umushakashatsi mu mishinga igamije kwita ku mihindagurikire y'ikirere y'u Rwanda n'ibizwi nka Observatory Project, n'umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda n'ibindi binyuranye yagiye akora. Bahaganwa na 13 yatangije urwego rukurikiranira hafi imihindagurikire y'ibihe hagati ya 2014 na 2018 yayoboye umushinga w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije REMA ni Rwanda Environment Management Authority. Uyu mushinga wari ugamije kugenzura imiterere y'ibyanduza umwuka mubi mu Rwanda cyangwa se ibyanduza ikirere cy'u Rwanda muri make niko nabivuga mu mvugo navuga ko iboneye. Afite impamyabumenyi y'igice cya kabiri cya kaminuza mu by'ubugenge yakuye mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda mu mwaka w'2008, impamyabushobozi y'ikirenga muri siyansi mu byerekeye n'ubundi mu byo yakuye mu byerekeye n'uruvange rw'imyuka ku isi bizwi nka atmospheric sciences yakuye muri Massachusetts Institute of Technology agana mu mwaka w'2018. Izina ntabwo yaryoshye kurisoma wiruka kabisa. Hagana rero muri gashyane no kugenda kabiri n'ubwo Dr. Simon Ernest yari yagizwe ministri w'ibikorwa remezo avuye ku mwanya w'ubuyobozi bukuru bw'urwego rw'ingenzura mikorere ruzwi nka RURA. Mu bigaragara ni uko nyuma yo gusimbuzwa Dr. Simon yagize ati nyakuwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mbashimiye byimaze amahirwe mwamaye yo kuyobora ministeri y'ibikorwa remezo bitaragenze neza, ndabisabira imbabazi, niteguye kandi gukomeza gufatanya n'abandi mu rugamba rwo guteza imbere igihugu cyacu, ndabashimiye muri makeya. Ubona ko nawe nubwo yavuyeho nawe yigeze yirukanwa mu bigaragara nyine, ubona ko hari igihe kigera nyine hakavaho bamwe n'abandi bakajyaho bakatukareba icyo batugezaho. Hagati wa Madamu Jeannette Kagame nawe yahaye ubutumwa bukomeye abijandika mu nzoga ndetse n'ibindi binyuranye, rero ni kimwe mu bintu kitari kimenyerewe kuba yavugaho, ariko yaje kuba yakivugaho gitungura benshi. Madamu Jeannette Kagame yandikiye Abanyarwanda abahugura ku bubi bwo kunywa inzoga nyinshi no gukoresha ibiyobyabwenge, abivuze ko uko byaba bisa kose bigakurura uburwayi kandi bikaba binabashyira mu kaga nyamuneka. Imibaruwa ndende yanyuje ku kinyamakuru cyitwa The New Times, Madamu Jeannette Kagame yagaragaje ibibi by'inzoga ndetse n'akaga gakomeye zikomeje guteza mu buzima bwa muntu by'umwihariko Abanyarwanda. Yagize ati mumenye ko kwigirira icyizere birushaho kwiyongera iyo ubasha kwiyobora, mumenye ko nawe wigeze wicuza ko yanze kuba imbata, na numwe wigeze akanguka nyuma yo kwanga kugwa mu bishuko ngo abe yifuza kuba yaremeye gutwarwa nabyo. Ukuri nuko mutazigera mwicuza kureka inzoga pe. Madamu Jeannette Kagame yasabye abantu kudatwarwa nibyo bamamaza mu nzoga, haba mu matangazo, amafilime no mu ndirimbo binyuranye, cyane ko muri iyi minsi usanga ibintu bikomeje kugenda bigaruka by'umwihariko abantu benshi ubona ko basigaye barashyize imbaraga mu kwamamaza by'umwihariko ibyerekeye n'ibintu byerekeye n'inzoga, ibisindisha, amalikeri, ngira ngo amapubulisite menshi agaruka n'ubundi, ubona ko komeza kugenda agaruka n'ubundi kuri ibi byerekeye n'inzoga cyane cyane. Rero madamu First Lady rero akaba yagiriye inama mu Rwanda muri rusange, rero nk'uko yakomeje kugenda bikomoza ku rundi ruhande kandi agaragaza ko guhitamo igikwiye bishoboka cyane rwose. Ategeko kunywa birenze urugero bishobora kuba ibyeze ku isi hose, ni ikibazo kirimo kugenda gikura umunsi ku wundi, ariko se kuki tutahitamo ibinyuranye n'ibyo? Wikora ikosa rwose. Kubatwa n'icyorezo kandi abarwayi bakwiriye kurwazwa bagakira, ariko nanone nibikuraho kubazwa uruhare rwabo, kumenya ikibazo cyabo no gukurikiza ibyo umuti ukenewe ubasaba.
yasabye kandi abakeneye ubufasha no kugirwa inama kwegera ababyize naho abakeneye uwabatega amatwi bafite umutima yagize ati nyamuneka ni mudusange rwose tuzabafasha kubahakana ko ubusinzi atari ikibazo yabasabye kwibaza iki kibazo ese hano niki kirimo kunyobwa mu byukuri muri ibyo harimo ikinyobwa hariwo niki kiba kimwe kindi muri makeye hariwo ubwawe ubuzima bwawe ndetse n'ishema ryawe iyo unywa icupa ubundi niki kibo kimwe kindi muri makeye inzoga ikura mu kibindi kagukura mu bagabo avuga ku ngaruka kandi z'umusemburo madamu Jeannette Kagame yagaragaje ko igabanya ubushobozi bw'ubwonko bwa muntu ikagabanya imisemburo imutera ingufu n'umunezero nutuma atakaza ibindi bintu bitandukanye akaba yabona ibintu byinshi bitameze neza bitewe n'uburyo yabaswe n'ibiyobyabwenge rumva rero nakaboza Madam First Lady urumva ko navuga ko ari ikintu cyari gikenewe cyangwa se aba yatanze inama zikwiriye kandi zikenewe nabe n'igihugu benshi cyane ko muri iminsi nyamuneka ugiye kureba byo usanga bireze kibyerekeye no gukoresha inzoga by'umwihariko mu rubyiruko abantu henshi kabisa ugiye no kureba usanga nta kindi amatangazo menshi yamamaza rero usanga bamamaza ibyerekeye n'inzoga rero ahagira inama burumwe wese ko nyamuneka ubuzima bwaba ari ingenzi kandi ku imisemburo ikomeza kugenda iba myinshi muri wowe ni ugenda utakaza ubushobozi bwo kugenda wifatira imyanzuro imwe n'imwe ishobora kuba yagira ikimarira ubuzima bwawe rero by'umwihariko rero birumvikana ko ni inshingano n'ubundi za kibyeyi navuga ko abakomeje kugenda akomeza kugenda kurikirana rero reka tumushimire cyane reka rero nite ndanakira umusozo ukoreye amakuru yacu rero yaragizwe ngushimire cyane ufasha umwanya ukabana natwe tuze guhuza mu yandi makuru abagizwe kugubwa neza uhawe urunwe Islam Shalom.